Kwatiri harimo kubwiriza abaturage ati bakirisitu bavandimwe bene data, hari nyamimwe rwose idapima n'iroho igiye kuzaturimbura. Bityo muritonde bagabo namwe bagore, ariko abagore mwe murushaho kwirinda kuko ibacumuza bikabije. Nuko erega nyamati ntinya kuyivuga mu izina, ndaje mu kanya nyibabwire. Maze bose bipfuka mu maso kubera ko bari bagize isoni. Arakomeza ati maze agatsinda nk'uko uri twese nayo ntorishya ugomba gucumuza beneyo. Mbisubiremo bagore mwitonde kandi musomoka wera, arinde iyo nyama yanyu kuko nubwo natwe bitubaho rwose ntimurakabije. Dore nk'uko iri imbere ahantu hatagaragara ni nako igiye gucumuza beneyo babikora rwihishwa biyibagije ko Imana ibareba. Maze agatsinda iyo ibonye ibyayiryohera yuzura amazi ikatataga agahava, nyamara mu kanya ikaba no guteranya abantu dore ko n'abayasenyeye batabarika. Erega iyo nyama si iyindi namwe murayiziye, ni ururimi.